Abenshi bongeye kugira ubwoba, imitima yongera kuba igihumbi, abandi bongera gusuka amarira cyane ababyeyi, nyuma y'uko mu karere ka Gicumbi humvikanye inkuru iteye ubwoba, humvikanye inkuru y'inshamugongo, y'umugabo yambitse isura ya kinyamaswa maze akaza gufata umwana w'imyaka 8 akaza kumwica mu buryo bubi cyane, nyuma y'uko uyu mugabo abikoranye ubwoba bw'indengakamere, nyuma y'uko kandi ngo uyu mwana yari azize amaherere, nyuma y'uko kandi ngo uyu mwana bivugwa ko ngo yagiye kumucira amatunda maze bikaza kurangira uyu mugabo amukoreye byamfura mbi akaza kumwica mu buryo buteye ubwoba. Mbese uyu mugabo wongeye kugaragwaho imyitwarire nk'iyingiyi idahwitse yaba ari nde? Ese koko yaba yishyuye umwana w'imyaka 8 amuziza amatunda? Mbese niki inzego zose zatangaje? Niki kuri ubu abaturage cyane ababyeyi baba batangaje nyuma y'uko inkuru iteye agahinda yumvikanye Igicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda? Ibi ndetse byose ugiye bitandukanye byo twaguteguriye uyu munsi. Icyakora niba ugeze hano bwa mbere cyangwa se usanzwe ubana natwe tuguhaye ikaze, kandi ndakwibutsa ko ushobora kuba wadutera inkunga ndetse ibiganiro byacu ukajya ubikurikira uko bukeye n'uko bwije. Reka twitse gato ubundi tujye tukuvira imuzi n'imuzingo iby'aya makuru, iby'iyi nkuru iteye agahinda yumvikanye mu karere ka Gicumbi. Nongeye kuba ikaze kuri mwese mudahima twe ko mudukurikiye, ndakwibutsa ko iyi ari yo shakiro Rukumbi ry'amakuru yizeye kandi agezweho hano mu Rwanda. Ni mu karere ka Gicumbi, amara yongeye kuba menshi, intimba yongera gusakara mu mitima bigiye batandukanye cyane ababyeyi, abandi bongera kwibaza icyaba cyarateye umugabo w'Igicumbi kuba yakora igikorwa cy'abanyamaswa maze akaza kwica umwana w'umukobwa w'imyaka 8 amuziza ko yamuciriye amatunda mu murima, nyuma y'uko kandi ngo yabikoranye ubugome bubi cyane. Abagiye batandukanye bongera kwibaza icyaba cyateye uyu mugabo kuba yakora aya mahano, aya mahwerwa, maze akaza kwivugana uyu mwana kandi nawe asanzwe ari umubyeyi. Iyi nkuru y'inshamugongo, ibi byose bikaba byumvikanye kuri wa kabiri tariki ya 5 Ugushyingo umwaka 2024, nibwo mu mudugudu wa Mugorore humvikanye iyi nkuru iteye agahinda. Ahangaha mu kagari ka Kibari mu murenge wa Byumba aho humvikanye inkuru ndetse hagaragaye umurambo umwana w'umukobwa w'imyaka 8 bikekwa ko yaba yarishwe n'uyu mugabo bari basanzwe bareba nayo ingwe cyangwa se bafitanye amakimbirane, nyuma y'uko ngo yagiye yigamba kenshi yuko azamwica niyongera kuba yamufatira muri aya matunda ye. Gusa n'ubundi bikaba byaje kugaragara yuko ariwe yamwishe, nyuma y'uko ngo n'ubundi yagiye abyigamba inshuro nyinshi. Amakuru kandi yuko uyu mugabo ukekwaho kwica uyu mwana amenyekana utuye umurenge wa Byumba, nyuma y'uko yaje gutaga muri yombi, yataye muri yombi nyuma y'uko umurambo nyakwigendera ubonetse. Uyu mwana akaba yitwa Turayizeye Vanessa, yasanzwe umurima w'icyayi yarapfuye, ni ukuva yamaze gushiramo umwuka ndetse bigaragara yuko ashobora kuba yarishwe anizwe mu buryo buteye ubwoba. Ibi kandi ni nyuma yaho harashize iminsi iwabo, harashize iminsi nayo kuba bamushakisha hirya no hino ariko baramubuze. Ababyeyi ndetse n'abamiryango we batakigoheka, imitima yarabaye igihumbi ndetse ubwo bari bwinshi. Gusa bakaba baraje kumusanga hafi y'urugo rwabo, aho kuri ubu ngubu bamusanze hafi y'urugo rw'uyu mugabo wari waramubwiye yuko niyongera kumufatira amwibira amatunda azahita amwica. Ndetse bakibona umurambo w'uyu mwana bakaba bahise bakeka uyu mugabo wagiye abyigamba inshuro nyinshi yuko azabicira umwana, niko guhita mu gahinda kenshi n'umubabaro basa nk'aho bashaka kwihanira. Icyakora abaturage barakomakoma, nibwo inzego zose zitandukanye zongeye kuhagera maze zihita zita muri yombi uyu mugabo. Abagiye batandukanye kandi cyane abaturanyi b'uyu mugabo bakavuga yuko uwo mugabo wafashwe akekwaho kwica umwana, ndetse yuko hari n'igihe yigeze gufata uwo mwana yamwibiye amatunda ndetse akaba yayibyiye umurima, ubundi ngo aramufata amukingirana mu nzu, ubundi ahamagaza ababyeyi barabihanangiriza.
ababwira yuko niyongera kuba yamufatira amatunda ye azamwica, kandi yuko nta integuza n'imwe azigira abaha, ndetse yuko ngo bagakwiye kuyahinga cyangwa se bakabajya bayagura abana babo kuko ku bizinesi ze n'ubundi ngo zitajya ziribwa n'abandi. Nyuma yuko ngo yakoze umushinga ariko ngo ukaba usarurwa n'abandi kandi nta kamaro amufitiye, icyo gihe ababyeyi basaba imbabazi, ndetse nanone mu gusemba bazi umwana arataha baramwihanangiriza. Icyakora ngo kakaba kugakurakura n'ubundi biza kurangira byanze, ubundi ngo asubirayo nk'uko bivugwa namwe mu baturanyi w'uyu muryango. Nibwo ngo byaje kurangira uyu mugabo amwishe nta neguza, ndetse ngo akaza kumwica mu buryo bubi cyane. Aya kandi akaba ari amakuru yongeye gutangazwa kandi yemezwa umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyaruguru SP mwise neza Bosco, aho yavuze ko uwafashwe afungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Byumba. Ni mu gihe kandi urwego rw'igenzacyaha RIB rwatangiye iperereza ku by'umugabo cyangwa se ku byo uyu mugabo ukekwaho kwica uyu mwana ukiri muto cyane w'imyaka 8 yaba akurikiranywe, ndetse kandi ko kuri ubu ngubu dosiye ikomeje kuba yatunganywa. Abaturanyi b'uyu muryango kandi bakaba bagize byinshi batangaza, ndetse bajya kugaragaza intimba n'agahinda batewe n'uyu mwana waje kwicwa mu buryo bubi cyane. Icyakora nanone bongera gutangaza yuko ibi atari ibintu bikwiye, kandi ko uyu ari umukoro ukomeye ku nzego z'ubuyobozi ndetse n'abashinzwe ibijyanye n'imibanire ndetse n'umuryango, kuko abantu benshi bamaze kuba inyamaswa. Abo umuryango w'umwana kandi no kuvuganya kwigendera nabwo baganaga n'itangazamakuru bakavuze yuko inzego zigomba kuza hano uyu mugabo zanikiriye, ndetse bongera gusaba yuko yaza kuburanishirizwa mu ruhame maze akaba yazaryozwa ibi byaha imbere y'abaturage, kugira ngo n'abafite imitima nk'iyo cyangwa se abandi bakora ibikorwa nk'ibyo ngibyo bitandukanye babicikaho, maze usange n'ubundi abantu babana neza ndetse nta kibazo na kimwe baba bakoze. Ibi kandi iby'urupfu byumvikanye Gicumbi bikabije nyuma y'amakuru menshi akomeje kugenda bumvikana ateye ubwoba. Nyuma yo kandi akomeje kugenda bumvikana ibyo bitandukanye mu Majyaruguru, impfu za hato na hato ziturutse ku mibanire cyangwa se ibindi by'amakimbirane zikaba zikomeje kumvikana hirya no hino mu Rwanda cyane mu Majyaruguru. Icyakora benshi bemeza yuko ari umukuru ukomeye ku nzego z'ubuyobozi, ndetse yuko uretse yakwiye kwisuzuma akareba niba yababanye na mugenzi we neza, kugira ngo nanone ikibazo baba bafitanye cyose babe bagikemura, kandi bumve yuko ibyo byose bibaye nta kintu na kimwe bashobora kuba bagiranamo ikibazo. Icyakora inzego z'ubuyobozi zongeye kwihanganisha umuryango wabo, babizeza yuko bazahabwa ubutabera, ndetse basaba abaturanyi b'uyu muryango yuko bakomeza kubaba hafi muri ibi bihe bitoroshye kandi biteye ubwoba. Ni inama kandi dusoreje aya makuru, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye. Turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza, kandi muri byose Imana ibarinde.